Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka usumba byose abaho umugisha abarinde. Uhoraho Data wa twese abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Usumba byose Uwiteka Imana Nyiringabo umwami w'icyubahiro abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Bavandimwe, iyi nyigisho natekereje ko iri bube ngombwa kubera ko tumaze igihe tuvuga ibintu byo kwisukura, tuvuga uburyo bwo gusukura ahantu n'ibintu, ariko ntabwo mu by'ukuri nigeze njya in deep cyangwa se njya mu ndiba y'ikintu. Urugero ngo mvuge nti umunyu ukoreshwa gutya mu buryo bwawe bwose. Natekereje yuko byaba byiza ko mbasobanurira umunyu mumaze igihe mukoresha, umunyu mumaze igihe mugura, umunyu mumaze igihe mwumva, uburyo wowe ubwawe noneho ushobora kuwuha imbaraga. Icyo ni kimwe. Amagambo wavuga mu kuwuha imbaraga cyangwa kuwusharija cyangwa kuwukonsankara, donc ukaba seri konsankire. Nababwiye uburyo mwakoresha umunyu usanzwe uriya munini wo mu nyanja ariko noneho uyu munsi ndagira ngo mbabwire uburyo uwo munyu muwuha imbaraga kandi mukabikora ku giti cyanyu. Nimumara kumenya uwo munyu uburyo umuntu awuha imbaraga, bizanaborohera kumenya nuko muha n'ibindi bintu imbaraga bivuye muri mwebwe, mudahamagaye imyuka mibi, mutagize gutibaya. Izi tekinike inyinshi zagiye zishyirwaho n'abapadiri cyangwa n'abihaye Imana bo muri Kiliziya Gatolika nk'uko twagiye tubibona. Niyo mpamvu iyo ndimo kuzigisha umuntu uba mu idini runaka akantuka cyangwa akambwira uko ashatse, hari aho binshimisha cyane kuko hari icyo nakwita betize cyangwa se ubwenge buke bukabije umuntu agira. Niba mvuga ko icyo kintu cyavuzwe na papa cyangwa cyavuzwe na padiri cyangwa n'undi wihaye Imana akavuga nuko gikorwa, hanyuma wowe ukavuga ko ibyo bintu nigisha biva kuri satani cyangwa se ku mubi, kandi idini ubamo riyobowe n'abo ngabo babyigisha, utekereza ko wowe urindi. C'est très clair. Ni ibintu bigaragara. Tujye tureba neza, twitegereze turebe provenance y'ikintu. Rero bavandimwe, ni gute wasukura ahantu? Ni gute wasukura umuntu? Ni gute wasukura ikintu ukakeza? Ukeza ahantu, ukeza umuntu, ukeza ikintu. Aha rero kweza ubwabyo ni iki? Ni ukuvana imbaraga mbi ahantu, cyangwa ukazivana ku kintu, cyangwa ukazivana ku muntu, kugira ngo yaba aho hantu, yaba icyo kintu cyangwa umuntu babeho mu buzima bwiza. Nicyo ngicyo. Hanyuma rero ese ni ryari wakweza ahantu, wakweza ikintu, wakweza umuntu? Ku muntu niba wumva utameze neza nk'uko bisanzwe, ukumva ufite amahoro, ukumva ufite stress, ukumva iseseme yakuzamutse nta mpamvu, niba ukeka ko se hari imyuka mibi ivuye muri bas astral cyangwa se imbaraga mbi wavanye ahantu, cyangwa se wahuye n'imbaraga z'abamagicien noir, nabwo wabikora. Niba ufite capacité yo kumva imibabaro y'abantu, abo bita empath, iyo uri empath ni ukuvuga niyo uhuye n'umuntu afite imyuka mibi uhita ubyumva,
iyo umurebye ubona umubabaro afite, imbaraga zose mbi afite ukazitwara. Niko tumeze. Ni ukuvuga ngo akenshi empathe akuvura no kubonana gusa no kuganira. Empathe ni umuntu ufite capacité Imana yamuhaye yo ufite imbaraga ku buryo niyo muhuye akakuganiriza, akakwitegereza, akagutega amatwi, byonyine gusa urahinduka. Empathe ni umuntu iyo wikoreye imbaraga mbi uvanye hirya no hino, iyo muhuye izo mbaraga zose arazumva akanazikuvanamo mu buryo utazi, hanyuma we akazitwara akajya kureba aho azijugunya. Empathe navuga yuko ari umuntu umeze nka pubere, ariko si na pubere gusa, kuko arakuhagira haba mu bitekerezo, akakuhagira ku mubiri, ibyo ufite byose agaheka agatwara. Nibyo navugaga bushize mvuga nti no guheka abakuruma. Hari igihe n'uwo utwariye ibye aba nakugaya nagutuka, nakwituka ashatse, ariko wowe ureba uburwayi bwe ukamukiza, ntabwo ureba ibitutsi bye cyangwa se ubugome bwe n'ibindi. Hanyuma izi tekinike zo kwiyeza no kweza ibintu no kweza ahantu ushobora kuzikora igihe cyose wumva ko ari ngombwa, utiriwe uvuga ngo ndategereza ibihe ibi n'ibi bisaba za rituweli runaka. Ari rituweli zisaba ko zikorwa wenda ku mboneko y'ukwezi, gutyo ibihe runaka bitandukanye. Ubushake no kumva ukeneye kwisukura ntabwo mukwiye kujya mu birangarana. Ni ubushake umuntu wese agira, kandi ni ibintu bituma ubaho neza, cyane cyane ko iyo izo mpamvu ari impamvu zituruka mu nzira y'umwuka. Tekinike ngiye kuvuga ni tekinike zimaze ibinyagihumbi byinshi, ibinyabihumbi. Ni ukuvuga ntabwo ari tekinike zimaze imyaka 100, 200 gusa cyangwa 500. Ni tekinike zimaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Rero zagufasha kugira ngo wikureho imbaraga mbi. Izo mbaraga mbi dukunda kwandura mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu buzima tubamo, ubuzima bwose. Izi tekinike zituma na ora yawe cyangwa imbaraga z'urumuri zigukikije, urumuri ruba urukuta rukurinda rukomeye. Icyo bita aura bituma ora yawe cyangwa imbaraga z'urumuri zikikije umubiri wawe ziyongera mu kubengerana, mu kubone, mu kwaka cyane. Navugiye kuvuga kubonera nawe yantangiye, ahubwo ndashaka kuvuga kugira urumuri rwinshi. Ora yawe hari igihe iba yaka nk'iyenda kuzima, ubona akantu k'umweru gaciyeho kakuzengurutse, ariko kataka cyane kameze nk'akanyenyeretse. Izi tekinike iyo uzikoze, ora yawe irongera ikaka nk'itara ry'umweru, nk'urumuri se rwo mu zuba rwinshi cyane. Ora yawe uko isa nibyo bimpa kumenya ibyo urwaye iyo nkitegereza. Ibyo ngibyo byo kureba ora y'umuntu ukamenya uko imeze, ntabwo ari ibintu bikaze cyane. Buri wese yabikora, yabyiga akabimenya. Ntabwo bakajya babakabiriza ngo bugire ubwoba ngo biriya ngo ni iby'abariya, ngo biriya ngo ni iby'abariya. Ikindi navuga nuko izi tekinike ngiye kubabwira ni tekinike zifite igihe zimara gitoya. Murabizi ntabwo yuhagera kwa mbere, ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere ngo uzongere ngo tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere k'umwaka utaha. Iyo bukeye uriyuhagira n'ejo bundi. Izi ngizi gusa zo ntabwo ari ngombwa kuzikora buri munsi, kereka ku muntu urwaye cyane, ariko ubundi hari ibihe ugenda uzikora. Ntabyo ndagenda bivuga. Ahangaha rero izo tekinike zaba ari izihe? Hari tekinike yo gukoresha umunyu mu buryo bwo kwirinda no mu buryo bwo kwiyeza. Hanyuma uwo munyu ugomba kuba ari umunyu concentré pour votre protection et purification. Donc ni umunyu uba ubwawo wejejwe, icyo ni kimwe, kandi wahawe imbaraga kugira ngo ukurinde kandi ukweze. Rero ndababwira uburyo uyu munyu ushobora gufata umunyu munini wo mu nyanja cyangwa n'uwundi, hanyuma ukawuhindura umunyu ukweza.
hama ndakubwira uburyo ushobora kumenya aho uwushyira ahantu uri mu nzu ni hehe wawushyira gute. Hariho rero na essence de purification, ni ukuvuga ububani cyangwa imibavu yeza ahantu. Icyo gihe rero tuvuga uburyo ukoresha ubwo bubani, amoko y'ububani meza mu burinzi, n'amoko y'ububani meza mu kwiyeza. Tukavuga ibyiza by'ubwo bubani mu buryo bwo kwiyeza cyane cyane. Tuvuga n'uburyo bw'amazi y'umugisha, aho ushobora kuyabona, uko ushobora kuyikorera, uburyo wayakoresha kandi wiyeza, n'uburyo wayakoresha mu kwirinda, kugira ngo wirinde imyuka mibi nyine. Hari uburyo bwo kwiyeza ukoresheje ibimera byumye, icyo bita fumigation. Icyo gihe nakubwira liste y'ibyatsi byumye ushobora gukoresha ku muntu urwaye, cyangwa se wowe ubwawe urwaye ahantu ushaka gupurifiya ahantu cyangwa se ikintu runaka. Nkaba nakubwira na propriété des végétaux et techniques de nettoyage détaillé nyine, anshatse kuvuga ibigize bya byatsi na technique ugomba gukoresha mu kubikoresha. Hari bain de lumière et bris d'énergie, donc kwiyuhagira urumuri, kuvuga kujya ku zuba, imbaraga z'urumuri rw'izuba zikakujyamo, nabyo bifite icyo bipurifiya. Na bure d'énergie, iriya bure d'énergie ni nk'igitonyanga, muzi igitonyanga uko kiba kimeze, uvizualiza ukabona ukirimo imbere mu gitonyanga kandi cyakora urumuri rwinshi cyane. Icyo kintu nacyo ubwacyo kirapurifiya, donc kireza kandi kigaproteje, kikakurinda. Byo bikorwa hakoreshejwe tekinike ya visualisation, kukibona mu maso, ukoresheje ijisho rya gatatu ryawe ry'imbere. Uburyo rero ibi byirukana imbaraga mbi, uburyo bikweza n'uburyo byakurinda kandi bikarinda n'urumuri rukuzengurutse cyangwa ora yawe. Hari uburyo bwo kwiyuhagira ukoresheje huile essentielle, ya mibavu y'amavuta ihumura. Uko kwiyuhagira biguproteja, bikurinda ibitero by'umwijima n'ibivuye mu isi y'umwuka. Hari uburyo bwo kubikoresha, kumenya amavuta akoreshwa ayo ariyo. Rero hari no gukoresha icyo bita pierre darune. Iri buye rya rune nigeze kurivugaho, ni ibuye rikomeye cyane. Iyo warozwe urarikoresha, cyangwa se nkarikoresha mu kukuvura, cyane cyane ku bitero by'imyuka. Akamaro karyo uko rikoreshwa kugira ngo rivure imibiri yanyu y'imbere. Hari amazi bita eau grégorienne na eau lustrale. Eau lustrale na eau grégorienne, ahangaha bisobanura neza uburyo ayo mazi ya Gregory niba ariko nayita, na eau lustrale uburyo uyakoresha mu kwisukura no kwirinda. Ni gute wayakora, cyangwa se ni he wayabona, amateka yayo nuko akoreshwa, nabyo bakwiye kubwira. Hari kwisukura ukoresheje amajwi. Iki kintu abantu ntabwo bazi ko kibaho, ariko za mantra mwumva za om cyangwa se n'izindi, cyangwa iza ndirimbo. Muribuka indirimbo imwe nigeze gushyira ku rubuga rwa Telegram, rwa mbere n'urwa kabiri. Ni indirimbo
nashyize kuri izo mbuga zombi indirimbo ikangura ubwonko, igakangura grande pineale n'ijisho rya gatatu. Abayumvishe bafite icyo bumvishe, baranabivuze. Hari izindi nyinshi, kariya ka aperitif, karakano ko kuba therapeutic kugira ngo mwumve ko binashoboka. Hari amagambo rero uvuga cyangwa hari amajwi wumva, byose bikanetwaya cyangwa bigasukura imbaraga z'urumuri zizengurutse umubiri wawe, zikongera kandi izo ndirimbo n'ayo majwi bigasubiza impagarike muri chakra zawe zikongera zigahagarara. Ikindi kandi aya majwi aba meze nyuma yo guterwa n'ibitero by'imyuka mibi, cyangwa se mu gihe birimo bigutera. Gukoresha izi mantra n'imiziki myiza birafasha cyane. Hari coquille Saint Jacques, iyi coquille narayivuze ejo bundi. Coquille Saint Jacques ni coquille Saint Jean, iyo ikiboneka niheruka kera cyane, nayibonye rimwe, ndagafazanye, ndumva nkamara imyaka 16 ubu ngubu. Nakabonye muri 2000, nawe nabibonye nakabonye muri 2008. Nakabonye 2006. Nyuma naje gushaka kandi nakabona ndakabura, ariko coquille Saint Jacques zo ziraboneka. Zituma ubasha gusukura ahantu, ibintu, kandi hakamera neza cyane, hakaza imbaraga ziri positive nyinshi cyane. Ibi rero mbabwiye nibyo ushobora gukoresha wisukura, usukura ahantu cyangwa usukura ikintu. Ibi byose mbabwiye rero tugiye guhera ku munyu, niturangiza tugifiteho iminota turajya no ku bubani. Ngiye kubabwira uburyo umunyu wawuha imbaraga. Uwo munyu ukabasha kukurinda no kukweza, cyangwa no kweza no kurinda ikintu cyangwa ahantu cyangwa ibintu. Ibi ni ibintu biba ari ngombwa cyane, buri wese ashobora kwikorera, ariko akenshi turabihishwa, kandi tubihishwa kugira ngo tutabimenya tukabikoresha. Nuko nguko batugenza. Hari umunyu munini wo mu nyanja. Ahangaha tukiri hano, ndagira ngo bigishe uburyo ukora uyu munyu ukawuha imbaraga, donc ukaba icyo bita sel concentré, umunyu wahawe imbaraga kandi wabatijwe, ko nabyita, kuko wahindutse undi munyu. Uyu munyu utuma nyine wisukura kandi n'ahantu uri hakagira umutekano, ibi byari bihari nk'imyuka mibi ikahava. Bitewe n'imiterere yayo umunyu ugira ikintu bita crystal, nicyo urimo. Ni ikintu navuga, ikintu kibengerana, kererana cyane. Umunyu ubasha gukurura imbaraga zo mu buryo bwo mu mwuka, kimwe nk'amazi, kwa kwengerana kw'amazi, kwa kwengerana k'umunyu. Burya kenshi niyo mpamvu n'amazi y'umugisha burya barimo n'umunyu, akunda gukoreshwa mu mibatizo no mu buryo bwo kwirukana imyuka mibi. Ayo mazi y'umubatizo yo akoreshwa kuva kera hashize ibinyejana byinshi cyane, mu buryo bwo kwirukana imbaraga z'umwijima. Kandi nanone aya mazi y'umugisha ndetse n'uwo munyu birekura icyo bita onde electromagnétique. Izo ngizo ziri mesurable grâce à la radiesthésie. Ni ukuvuga abantu bazi siyanse ya radiesthésie, mushobora gupima onde electromagnétique ziva mu mazi y'umugisha ndetse no mu munyu.
zirapimwa ukabibona ko ziba ari nyinshi. Aho ziri rero zirukana onde negative, ntabwo aba ari ibintu umuntu avuga mu kirere gutyo gusa. Hari seanse mwize ziharahari zitwa nk'iyo ngiyo ya radiesthesi. Iyo uzi kuyikoresha upima umunyu ugapima amazi y'umugisha ukabona icyo bita onde electromagnétique zirimo ukuntu zingana. Hari umunyu witwa Roselle de Guérande, nababwira mwiza cyane. Ariko utawufite ukoresha umunyu wo mu gikoni, waba utawufite ugakoresha ubita sergeme, cyangwa se wagira imana ukabona nyine umunyu wo mu nyanja, burya ni mwiza cyane. Ikindi, niba ubitse umunyu wazajya kureba ukabona warakomeye warafatanye, ntukajye uwukoresha. Nusanga warajemo ibintu by'amazi cyangwa warirabuye, ntukajye uwukoresha. Burya nubika umunyu ahantu ugasanga warakomeye, jya umenya ko wakuriye imbaraga mbi, ntukajye uwukoresha, jya uwumena. Genda umene muri wese, ufungura amazi umunyu genda se umena ahantu hari amazi atemba. Ariko naho umena ntumena ahantu uza kuguma hamwe, kuko za energy zose zagiyemo zirongera zivemo zigaruke aho zari ziri. Kugira ngo rero umunyu ugire imbaraga nyinshi cyane, ugomba kuba wabatijwe cyangwa se wabaye consacré, avuga wahawe imbaraga. Ese ni gute umunyu ushobora kuwiha imbaraga? Tugiye kureba abantu bihaye Imana uburyo bagiye bavuga ushobora gufata umunyu ukawuha imbaraga. Ni ukuvuga ngo bavandimwe, nubwo ntabwo ngiye kubigira indirimbo mu bimbabariremo, nubwo nirirwa nitwa umwana w'umubi babinyita bagira bate, ibyo ngibyo ni byiza, baranyereka ko ndi muri gahunda neza. Ariko ibingibi mvuga, abihaye Imana bo muri Kiliziya Gatolika nibo babyigishije. Abapapa nibo babyigishije, abapadiri runaka nibo babyigishije, ibitabo byabo birahari. Hama twebwe binjiji turi muri iyo Gatolika twarasaze dutuka yansibika Claude. Murabona urugero rw'uburozi twariye uko bungana. Turi ibiroge bigenda, turi kibi kibunga, turi tugiye kureba Abbé Julio. Abbé Julio umuhanga cyane muri maji, yanditse ibitabo bya maji bikomeye cyane, bikomeye, ariko yari umuhanga cyane. We mu Gatolika avuga yuko ukoresha ikimenyetso cy'umusaraba, gufata umusaraba ukawukoresha cyangwa ugakoresha ikimenyetso cy'umusaraba. Ahangaha nzi yuko abenshi murimo mwumva Igifaransa, abandi n'Icyongereza, ariko ndavuga uko yabivuze mu Gifaransa, ndagerageza kubisobanura mu Kinyarwanda. Ariko impamvu mbivuga mu Gifaransa ni ukugira ngo bakeya muri mwebwe cyangwa se benshi muri mwebwe bari bubashe kubyumva, muze kumva inzira mbicishamo. Murumva ariyo nzira Abagatolika basengeramo cyangwa se n'abarokore. Hanyuma noneho ubwo nzasobanurirwa nanone uburyo ari bya Satani, kandi abo ngabo ari bo bayobora babyigishije. Ni ukuvuga ngo ibingibi bavandimwe nkora, ntabwo nabyigiye kwa Satani, ntabwo nabyigiye kuri undi mwita Satani cyangwa se kwa Luciferi cyangwa se kwa Ndeoya. Na ibingibi ni ibintu uzasanga muri Eglise Catholique, uzabisanga no n'ahandi. Abbé Julio yaravuze ati, fata umunyu ukora ikimenyetso cy'umusaraba, nurangiza uvuge uti, notre aide est dans le nom du Seigneur qui a créé le ciel et la terre. Seigneur, exaucez ma prière et que mon cri monte jusqu'à vous. Je t'exorcise, créature du ciel, par le Dieu vivant, par le Dieu véritable, par le Dieu saint, par le Dieu qui a voulu que tu fusses jeté dans l'eau par le prophète Élisée pour guérir la stérilité de l'eau.
en fait que tu deviennes seul exorcisé pour le salut des croyants et que tu procures dans tous ceux qui te prendront la santé de l'âme et du corps, et que de tout lieu où tu seras répandu s'enfuit et disparaisse toute illusion et méchanceté, ou malice de ruse diabolique, ainsi que tout esprit immonde, conjuré au nom de celui qui doit venir juger les vivants et les morts et faire passer le monde par le fait, ainsi soit-il. Aravuga ngo fata umunyu mukeya ukeneye kuri ikimenyetso cy'umusaraba, uvuge ngo gutabarwa kwacu kuri mu izina ry'Uhoraho waremye ijuru n'isi. Mwami, wumve isengesho ryanjye, ijwi ryanjye rizamuke rikugereho. Muvanyemo ikibi cyose kiremwa cy'umunyu, kubw'Imana iriho, kubw'Imana y'ukuri, kubw'Imana ntagatifu, kubw'Imana yashatse kubaho kandi ukajugunywa mu mazi, ujugunywamo n'umuhanuzi Elisa, kugira ngo ukize ubugumba bw'amazi, kugira ngo uhinduke umunyu wakuwemo ikibi, no kugira ngo utabare abemera kandi uhe abari bugufate bose ubuzima bwiza bw'ubugingo n'ubw'umubiri. Kandi ahantu hose uri buze kujugunywa ikibi cyose n'ubugome bwose n'uburyarya buva ku myuka mibi, ku mbaraga mbi z'umwijima, na roho iyo ari yo yose mbi y'umwanda, byose mbyirukanye ku bw'izina ry'ugomba kuza gucira imanza abazima n'abapfuye, agacisha n'isi mu muriro. Bibe bityo. Ngayo nguko, iryo ni ijambo ni umutongero wa Abbé Jilio. Hari n'undi yitwa Papusi yaravuze ati, donc consécration du sel selon Papus. Yaravuze ati, prière pour la consécration du sel par Papus, sel blanc, sel mouvant, sel amer comme l'écume de la mer. Je te prends et je te conjure de me conserver sans souillure. Cercle de sagesse, en toi je crois avec la vertu de la croix. Celle du salut, celle du baptême, avec la vertu de Dieu même. Loup, obéissez à la croix. Serpent, fuyez devant la croix. Lieu d'enfer, lutteuse et faune, esprit follet, esprit désorne, démon du soir, démon du bruit et lavandière de la nuit, filandière du clair de lune, berger de mauvaise fortune, obéissez au ciel béni par la vertu d'Adonai. Amen. Papusi araza akavuga ati, munyu w'igitare, munyu umuntu akoramo kanyeganyega, munyu umuntu yumva usa nk'usharira nk'ururenda rw'inyanja. Ndagufashe kandi ndagira ngo, kandi ngutegetse kungumishaho nta mwanda n'umwe undiho, munyu w'ubwenge. Ndakwemera kubw'imbaraga z'umusaraba, munyu w'ubutabazi, munyu w'umubatizo, hakoreshejwe imbaraga z'Imana ubwayo, ibirura, mwumvire umusaraba, inzoka muhunge imbere y'umusaraba, intare z'ikuzimu, myuka mibi
yo mu bihuru, imyuka mibi yo mu migina, imyuka mibi ya nimugoroba, imyuka mibi y'imvuzarusaku, imyuka mibi y'abajya kumesura no kumesa nijoro, imyuka mibi y'abahengerera ukwezi kuvuye bakadoda, imyuka mibi y'abashumba babi. Nimwumvire umunyu wahawe umugisha kubw'imbaraga za Adonayi. Adonayi ni izina ry'Uwiteka, ni amwe mu mazina y'Uwiteka, Adonayi n'ayandi. Hama akavuga ati amen. Ubwo mvuze inzira ebyiri aba bantu bihaye Imana bakoresheje ku buryo wabikoresha. Ahangaha ikibazo mwaba mugize birahari, segewe ko ntari umugatolika cyangwa ibiki, ndaza kukubwira ko wabikora. Umuri turi kumwe. Ndagira ngo mbahe urugero rero rw'uko wakoresha uwo munyu wamaze guha umugisha gutyo, cyangwa wamaze guha imbaraga, wamaze gucaginga. Ni gute warwana n'iyo myuka mibi n'amarozi watererejwe ukoresheje uwo munyu? Ni ibintu bimenyerewe yuko ufata umunyu ukawukoresha nka bariyeri imbere y'umuryango wawe cyangwa imbere y'amadirishya y'inzu yawe, ariko ibyo ngibyo ubikora imbere mu nzu. Kubera iki imbere mu nzu? Iyo ukoze protection ukoresheje umunyu inyuma y'idirishya cyangwa inyuma y'umuryango hareba hanze, birahagije ko umuntu azana agati akagatongera akagaciraho, agakoza muri wa munyu wakoresheje umurongo, agacamo akarongo, umwuka wari wose uhita. Ariko iyo wafunze umuryango ukawukomeza, warangiza wa munyu ukawutambika nka bariyeri imbere gutya y'umuryango, n'umuntu uri inyuma ntabwo yabasha gucamo umurongo muri wa munyu uri imbere. Donc umuryango wabaye ukingira umunyu kugira ngo hatagira ucamo umurongo, ya bariyeri kabiracitse. Hanyuma noneho n'idirishya rirafunze neza, ntabwo yabishobora. Ahangaha niyo mpamvu mbabwiza ukuri bavandimwe, ni byiza yuko burya akenshi na kenshi mu gihe wakoze ibintu nk'ibi ngibi, njye niko mbikora cyane cyane, wajya ufata ibintu runaka by'ibyenda ugashyira munsi y'urugi niba hari umwanya, kuko umuntu ashobora kuba ari inyuma y'urugi agafata agati kagata kagacisha gutya munsi y'urugi, umunyu wawe akawukuraho. Urumva burya uba wakoze mistake kabisa. Niyo mpamvu akenshi abazungu iyo bubatse bakunda gukora umuryango ufite double protection, kandi umuryango ukaba wubatse ku buryo usa nkaho ugendera ku isima, ku buryo bawubaka ku buryo nufata n'akantu kameze nk'agati k'umweyo gatoya katari bubashe guca munsi y'umuryango. Baba bafite impamvu, buriya abantu baba bazi ubwenge, kandi abantu bakora ibyo bazi, ntabwo bapfa guhumuka gusa. Rero uyu munyu uwushyira imbere mu nzu, hanyuma ukanyanyagiza aho idirishya ritangiriye, uvana ibumoso ujyana hehe iburyo, cyangwa uvana iburyo cyangwa ujyana ibumoso. Ariko jyewe nkoresha tekinike y'inshinge z'isaha, donc nkabikora mva iburyo njya ibumoso, nkasuka umunyu no ku rugi nkava iburyo njya ibumoso. Nuko urugi rwaba ruri hejuru, munsi nkashyiramo ibyenda, umunyu nkawushyira inyuma. Nguko. Noneho rero kwa kwari hakiri kare, amasaha yo kunywa twatuzi turimo indimu na romari yaratarangira, ndimo ndimenamo ji. Ubundi ntunga no kunywa, imirire yanjye ntayo, menyere impamvu mfite n'urutwe runini rurimo amazi menshi ngira ngo. Aha
bagira ngo mumwenyure mbona murimo mureba ukuntu umunyu uwumena donc ubusuka imbere mu nzu niba ushaka kugira ngo mu nzu uharinde, ugasuka ku burebure bwose bw'idirishya cyangwa bw'umuryango. Ikindi cya kabiri, ushobora gufata uwo munyu ukawushyira mu mpande enye zigize icyumba ugiye gusukura, ugashyira mu nguni imwe hariya no mu yindi nguni no mu yindi. Ushobora gushyira uwo munyu mu birahure bine, ushobora gushyira mu tuntu tune dukozwe mu mbaho, ushobora se no kuba nta handi ufite usuka ugashyira ku isahani cyangwa ugasuka hasi. Pardon. Uyu munyu uba ukoresheje nk'umuntu ugomba kwirukana imbaraga mbi. Niba uyu munyu uwuhashyize kugira ngo urinde inzu, udafite icyo wirukana mu nzu, urinda igituruka hanze. Mwumve iki kintu mubabarire. Niba umunyu uwukoresheje donc à titre préventif, urimo urarinda icyaturuka inyuma y'inzu kiza mu nzu. Uwo munyu iyo uwushyize handi ku madirishya no ku miryango, cyangwa se uwushyize muri za nguni enye, uyu munyu ugira imbaraga iminsi 7. Nyuma y'iminsi 7 uba ukwiye kuwukuraho, ucika intege, kuko gahoro gahoro ugenda ujyamo imbaraga mbi, noneho kwa kundi wagombaga kukurinda imbaraga zigashira, ugomba kuwuhindura. Iyo uwuhinduye urabegeranya ukawushyira mu kintu kimwe, ukagenda ugashyira muri wese, ugatira chasido cyangwa se ka kantu bakurura amazi ka toilette, ukagenda, cyangwa se niba ufite izo wese zisanzwe ukagenda ukawumenamo, cyangwa niba ufite hafi yawe ahantu hari amazi atemba ukagenda ukagira, cyangwa se imvura yabigwa hari ahantu amazi amanukira ukagenda n'umutaka w'umunyu ukawumena, imvura ikawutwara. Ariko bavandimwe, kirazira gufata uyu munyu ukawumena ahantu uza kujya ku zuba, antite zari zarafashwemo zikavamo zikagaruka, kuko zatera n'umuhisi n'umutambutse. Kirazira kuwufata ukawushyira muri pubere, kuko abaza gutwara ibishingwe uba ubaroze. Uyu munyu ugomba kuwushyira ahantu uri bugende ukajyanwa n'icyitwa amazi. Iyo uyu munyu ubukoresheje mu buryo bwo kwiproteja, waramaze guterwa imyuka yarageze mu rugo, uyu munyu hahandi wawushyize, haba ku idirishya, haba ku rugi, haba mu mpande enye z'icyumba ushaka kugira ngo usukure kandi urinde, biba byiza yuko uyu munyu uwuhindura buri munsi. Hanyuma uko ubona ya myuka mibi igenda ishira, niko nawe uzagenda ushyiramo ibihe birebire, ariko wabikora nibura igihe cy'iminsi 15 uwuhashyira buri munsi. Uravuga ngo uwo munyu nawugura iki cyangwa nagira gute? Ubwo ntarimo nsakuza nkanuye amaso, ncumba imyotse mu mazuru no mu kanwa nk'aba bapasiteri birirwa barya amafaranga bavuga bikanira nk'abahanzweho n'ibibi utamenye ibyo ari byo, ntabwo muri bunyumve. Bo bakanura amaso bakabashyiraho ibiganza byanduye bavanye mu byo ntazi ibyo ari byo, bakabasaba amafaranga mukayabaha, mukabaha n'amamodoka yanyu n'amaki byose. Ariko ubwo mvuze ko mwajya kugura umunyu ntimunawunzanire, cyangwa se ngo mumpe amafaranga kujya kubagurira ngo nyarye, nk'uko birirwa bayabarya, nkakubwira kujya kuwigurira ukawukoresha, urumva bikaze. Nuko bigenda. Iyi ni experience tuba dufite. Uvurwa niwe ndwara ya mbere burya, cyangwa akaba umuti wa mbere. Hanyuma iyo wowe ubwawe ushobora gufata ahantu uri, wenda urugero matora iri hagati mu cyumba, uzi neza ko hari umwuka uranga ushaka kuza kugutera, uzi amasaha ugutereraho, ushobora kubikora mbere y'igihe,
ugafata umunyu ukawuzengurutsa amatora yawe, ukawuzengurutsa amatora yawe. Imyuka mibi yose iraza, ntabwo ishobora kwegera ya bariyeri ya protection y'umunyu, kuko umunyu uzica imbaraga zigakambakamba zikagwa aho ngaho, zijya kure no kuwurebamo ubwabyo. Ni ikibazo kuri zo kubera iza onde electromagnétique umunyu urekura. Bakora radiesthèse muzapime murebe onde electromagnétique ziri mu munyu muzazibona, ntabwo ari amagambo. Rero ushobora kwibaza uti ese noneho nimara kuzengurutsa umunyu matora yanjye ninjoro nkashaka kujya kunyara, ibyo nta kibazo, uragera ujye kunyara, ariko wirinde ntukandagire muri wa munyu, uwurenge genda ujye kwihagarika, hanyuma ugaruke wongere uwurenge, ariko ntukandagiremo ngo umurongo washushanyije n'umunyu ngo uwucishemo ikirenge, umunyu uko warugiye ku murongo umwe ngo usange hajemo umwenge cyangwa inzira. Ibyo ntibikorora bufunguye, aho ngaho antitembe zihita zihinjirira. Niba wazengurukije igitanda cyawe umunyu ntuwukandagiremo ngo wicowe wa murongo wazengurukije, genda ujye kwihagarika ugaruke uryame. Nuva kuri wese wa mwuka ukugiyeho, uraza uko wegera umunyu wa mwuka urongera ukuveho. Nuko urira igitanda cyawe udakandagiye muri wa munyu uryame. Iyo utuye mu nzu, abantu muri kumwe mu nzu mutuyemo, iyo nzu ifite imyuka mibi namwe ubwanyu iba arimo, efficacité y'umunyu imara amasaha 24 yonyine. Ndimo ndagenda ngerageza kubika impare nyinshi zitandukanye. Ni gute ushobora gukoresha uyu munyu mu gihe hari umuntu uterwa n'umwuka, agira igihe umutera cyangwa se nawe gutera? Biba byiza rero gufata wa munyu ugashyira mu mpande enye z'inzu cyangwa z'icyumba ushaka ko wa muntu aba arimo, cyangwa nawe uza kuba urimo. Biba byiza kubanza gukora isuku muri iyo nzu, iyo mirayi, ibyo bitagangurirwa, ibyo biki, ibyo byenda bimanitse aho ngaho byuzuyemo imyanda, kora isuku mu cyumba cyawe. Hanyuma kandi mu gihe ukora isuku wakora fumigation, wacanamo ububani bwa Oriban, Soje na Benjoin. Nibwo bubani butatu bwiza ushobora gukoresha mu gihe urimo usukura mu nzu, ububani bita Oriban, Soje na Benjoin. Hanyuma nyuma ukaza gushyira wa munyu mu mpande enye. Icyo gihe wa munyu uza ufite imbaraga cyane, kuko hari imbaraga mbi wabanje kwirukana ukoresheje bwa bubani utoko wabanje urasukura muri bya byenda bibi, muri bya bikarito bibitse ibintu ibiki aho imyuka mibi na remure byagiye bifata, urabisohoye urahakorobye, imyuka mibi iragabanyutse. Ushyizemo bwa bubani bwa Oriban cyangwa Soje cyangwa Benjoin, indi myuka iragiye, ukubisemo umunyu, ubwo ngubwo kabisa wakoze umuti. Nuko nguko ukwiye kubikora, nuko nguko ukwiye gusukura icyumba cyawe cyangwa inzu yawe mu gihe iterwa. Ushobora kuvuga uti inzu yanjye se mu gihe iterwa yose, shyira umunyu mu mpande enye z'inzu, mu mpande enye zayo uko zingana. Nababwiye tekinike yo gushyira umunyu inyuma y'umuryango wo muri salo, umunyu uri mu kaboro runaka. Aho na hambere hari niya tekinike yo gukora umurongo inyuma y'umuryango cyangwa inyuma y'idirishya, hama no mu byumba ukagenda ushyiramo. Hanyuma rero niki ushobora gukora mu gihe wowe ubwawe ari wowe watewe, nguka uza ugakubita ukagenda ugasigara utagangaye n'ibiki. Ushobora gufata wa munyu concentré, donc wamaze gucaginga, ukawushyira mu kantu kakenda, hanyuma ukagashyira kakenda karimo umunyu. Ushobora kudodesha akantu kameze nk'agafuka, warangiza ugashyiraho n'agapesu, akantu kameze nk'agafuka kangana nk'akaganza,
hanyuma ugashyiramo umunyu, wa munyu ukajya uwugendana, ndetse ushatse ushobora no kugashyira imbere ku buryo ka kantu kakenda kagenda kagukora ku mubiri karimo umunyu. Rwose ndababwiza ukuri, aka kantu mwumva koroheje ni akantu kirukana umwuka mubi waguteraga wowe ubwawe. Hanyuma wa munyu niba atake kubaho buri munsi kandi ufite imbaraga nyinshi cyane, shyiramo umunyu ikiyiko kimwe wigendere, nihashira amasaha 28 ushyiremo ikindi. Nyuma y'iminsi 7 utangire kujya ushyiramo umunyu, umara amasaha 48 ushyiremo undi. Nyuma y'ikindi cyumweru uzajya ufata noneho umunyu uwushyiremo, hashira iminsi 3, gutyo kugeza ubwo uzagenda ufata umunyu ukajya uhindura hashize icyumweru. Uzakora n'izindi tekinike wabona kugende burundu. Ni gute rero ushobora no gusukura ahantu hawe? Urugero murabona tuba dusurwa n'abantu, tuba dufite ubwoba bw'uko bari butubone, uko bari buturebe, uko bari bubone ibiki, ukavuga uti ese umuntu naza kunsura agasanga nanyanyagije umunyu hirya no hino, ntavuga ko ndi umurozi? Kuba uri umurozi uriwe kuko kuba utinya ibyo abantu bari bukuvugeho n'ibyo bari bugutekerezeho, uriroga, uri umurozi wawe bwite wa mbere. Ese ubundi ibyo umuntu akuvuga bigutwaye iki? Ukeka ko hari ukazakuvuga neza? Niba hari ibintu mujya mushakisha bitaba kuri iyi si, kuvugwa neza n'umuntu, ibyo bintu ni mubyikuremo kabisa, ntabwo bibamo, ntabwo bibaho, ntabwo bivamo. Hari umugabo twabanaga mu Kimbagwa wajyaga yivuga ngo tibisoboka, hari akankigali baramuzi icyo geraje dasheje, tibisoboka, tibizashoboka kabisa, tibizashoboka. Najyaga mureba amukunda cyane n'umwana mwiza, sinzanasigaye abaho hose Uwiteka amuhe umugisha. Nuko ntabwo byavamo bavandimwe, ntimukajye mukunda ibyo abantu babavugaho, kuko nta gihe umuntu azakuvuga neza. Ariko nk'umurozi wiroga buri munsi, niba ukeneye kugira ngo inzu yawe itagaragaramo umunyu, nabwo n'uburenganzira bwawe mu kwiroga kwawe, mu burozi bwawe, dore ko ugiye kubikora. Fata amavaze ariya mushyiramo indabo, noneho uyashyiremo umunyu, nurangiza uyatereke mu mpande enye, ushyiremo uturabo hejuru, tunagana hejuru, niyo twaba artificial. Ariko jyewe nakugira inama yo gushyiramo uturabo nyaturabo wasoromye ukadushyiramo, kuko indabo nazo ubwazo zizana energy positive mu nzu, energy positive nziza cyane. Turabo twiza, ugafata vaze ugashyiramo umunyu wawe, ugakubita hariya mu nguni y'amajyaruguru, mu nguni y'amajyepfo, mu nguni y'iburengerazuba, mu nguni y'iburasirazuba, vaze zawe enye. Mbega ariko ahangaha ntuzajye gushaka izo nguni enye, kuko inzu yawe uko yubatse ishobora kuba yubatse mu macuri ukuntu. Shyira mu nguni enye zigize inzu, ndakeka icyumba icyo ari cyo cyose cyaba gifite inguni enye. Niba mwaragikoze mu viringo ushushanyemo umusaraba, urahita ubona inguni enye aho ziri. Twajyaga turara mu nzu z'ibigonyi, inzu y'ikigonyi ndayikunda cyane. Ese mwaba muyibukara? Inzu y'ikigonyi narayikundaga, iyo najyaga iwacu y'Iburasirazuba nizo twararagamo. Nuko twamara guhumuza tukahita tugenda tukabirura amata, tukabirura agitera agafuro kagukubita ku tuzuru, ukabura yanyweye. Nuko warangiza ukagenda hariya mu cyumba mu nzu y'ikigonyi, umwogo w'inda ucubanganamo amata bwayo, nguko ukaryama, ugashyuha cyane, ugasinzira, ukamererwa neza. Nakundaga kwirarira ku musambi, bagashyiraho akantu k'akamatora gato cyane, cyangwa se bagashyiraho undi musambi, udusambi 2-3, undi bakanyikubitira ikirigiti cyiza cya zamu. Buriya ikirigiti cya zamu naragikundaga cyane, nkakiyorosa umwana w'umuhungu, nkiva imuzi n'imuzingo, nkahumeka mu mpande zose, nkaryama nkasinzira, nkajya ndambura ukuboko nkakora ku butaka, nkumva ni byiza cyane, nkakora hasi nkumva ubukonje bw'ubutaka. Ariko arigenda arambura ukuboko, urajya kumva imbeba inciyeho yaje gushaka ibishyimbo, ibitoki, ikagira ngo nari nyisingiriye, igasimbuka, nkayibona irimo irarenga umwezi, imirasire y'ukwezi irimo imurika hanze, amajeri arimo avuga tuza, mbakumbuje byinshi. Nuko nabaye ndarondogora.
Fata amavaze rero ushyiremo umunyu, nurangiza ushyiremo indabo, ushyire mu mpande enye zawe z'inzu yawe. Ntabwo uzaza zaraba ukazabona bateguye indabo, ariko umunyu uzaba urimo imbere. Ntabwo ari ngombwa yuko muri za vaze ushyiramo umunyu mwinshi. Ni umunyu wafata gutya mu kiganza atari na mwinshi cyane, ugashyiramo muri vaze. No mu yindi vaze umunyu ufashe mu kiganza gutya ukayoramo gakeya, ungana nk'ikiyiko kinini cya soup spoon cyangwa cuillère à soupe, uhagije. Burya mu kintu bita feng shui. Feng shui niba muyizi, indabo zifasha muri maji ya feng shui. Donc abazi feng shui tuzabireba muzabimenya. Niba ufite akamini jaride zen, tujaride twa zen dutoya umuntu aba ufite mu nzu muri salon cyangwa hehe, wagenda ukagenda ushyira za kristo z'umunyu hirya no hino, nk'utuntu wateguye ku dutasi, ku duki, nuko. Burya umunyu iyo ushyize ahantu hangombwa mu buryo bukwiye, uraproteja bikomeye, ndabivuga mbizi. Umunyu wawukoresha gute rero kugira ngo urinde umurwayi? Umuntu urwaye iyo amaze gucika intege mu mubiri, imyuka yose ishobora kumuzaho kandi mibi. Rero ushobora gufata umunyu wabaye charged cyangwa wamaze gucaginga cyangwa wamaze gusharija, ukawushyira muri envelope nziza y'umweru, nk'ikiyiko kimwe cyangwa bibiri, hanyuma ya envelope ukayifunga ugashyira munsi y'uburiri bwe. Icyo gihe rwose nta mwuka mubi muri bwa burwayi bwe, kwakomera nabi kwe, nta mwuka mubi uri bumutere. Uwo munyu ushyize muri envelope ugomba kuwuhindura nibura buri minsi 7, ariko niba ubona imbaraga z'umwijima zihari nyinshi cyane, ushobora kugenda uwuhindura buri munsi. Hanyuma ushobora no kuwushyira mu mufuka w'umwenda akaba awufite, yajya no kuri wese akaba awufite, nabyo birafasha cyane. Ni gute noneho ushobora kwiyuhagira wa munyu? Mu buryo bwo kwiyuhagira ahangaha nababwiye uburyo umuntu awoga, ariko mbibabwira ko umunyu utari concentré kandi nawe urakora mwarabibonye. Noneho rero ngiye kubabwira ko umunyu uri concentré uburyo bwo kuwoga. Umunyu uri concentré cyangwa uri chargé cyangwa washyizwe imbaraga, kuwoga nabibabwiye bituma ora yawe, urumuri rukurinda ibitero by'imbaraga z'umwijima, urumuri rukuzengurutse bituma rwaka cyane, ni nko kongeramwo imbaraga z'urumuri. Nibyo nyine, cyane cyane iyo uzi yuko ukunda guhura n'imbaraga z'umwijima. Niba umaze guhura n'umuntu ufite imyuka mibi, hakaba habayemo imirwano hagati yawe n'imyuka, nibutse mu minsi ishize hari ahantu byari mu masaha nk'iki gihe, mu masaha 9 saa 10, ndimo nirukana imyuka mu bantu navuraga, nimbivuga barabyumva. Umwuka uva mu muntu wari uri aho ngaho, hanyuma wigira mu isazi ya Ruvuginunu. Mwari mwabona isazi ya Ruvuginunu ya saa 9 z'ijoro? Nta wamenya aho iturutse, ariko yaraje ndayibona, menya n'ibibaye. Hanyuma hari ahantu umuntu umwe muri abo ngabo navuraga, bari 3, yari yaciye inzira, wa mwuka bariho nyura. Nza kuwubona wenda kwinjira muri cercle de protection, ariko wabuze aho nyura. Umwuka uratuzenguruka, bamwe batera kwayura, abandi batera ibiki, abandi bumva batumbye barashaka kujya kuryama cyangwa kujya kuri wese ibiki. Aho hantu ntarwane n'umwuka, ndarwana, bigeze mu saa 10 biba birarangiye. Noneho numva ndananiwe, numva ndashaka kuryama. Ngiye kuryama ndibuka iri tegeko ry'uko nyine iyo uvuye muri ibyo bintu ugomba kwisukura.
aho Imana yarantabaye, kubera ko nari nzi yuko wa mwuka wagiye mu gisazi cya ruvuga inturu cyangwa bya bisazi binini biba bigizwe n'inyo, nari nzi ko cya gisazi nagisohoye cyagiye, nanakibonye kigenda, ariko cyari cyaje kugaruka kiragenda kijya mu ijakete nari nambaye, ku buryo maze gukora iyo seanse ya spiritism yo kwirukana iyo myuka, akabeho karamfashe, mfata ya jakete ndayambara, kumva ubwonko bwo wa mwuka ndabujyanye, ndagenda ngeze mu cyumba aho nagombaga kuryama. Ngiye kuryama nibuka rya tegeko, nkiryibuka gusa wa mwuka wahise ubyumva, isazi ihita iguruka iranyereka kuri hariya, irangije ihita igenda. Nuko nanjye mpita ngenda, ngera gute, ndisukura. Maze kwisukura mbona kuza no kuryama. Icyo gihe sinaryaye, namaze kwisukura mpita mba mushyashya, isaha zo kujya gukora ibiganiro no kujya guteza zirageze, ndagenda. Iyo ntaza gukora ibyo bintu, iyo sazi yari kuguma kuri uwo mwenda cyangwa se kaza gupfiraho zanyo zigatemba kuri uwo mwenda, nkaza kuwutahana mu rugo, abana n'abaturanyi n'abo tubana bose nari kubanduza. Iminsi mikeya nkabona iwanjye harimo harabyo na Sekadegeri, buri wese arabyo na Sakayonsa na Kamucerenge, nkayoberwa ibyabaye. Ni ngombwa iteka niba uvuye kuvura umuntu ufite imyuka mibi, cyangwa se niba ushaka gukora rituel, banza ukarabe umunyu. Niba ushaka gukora rituel runaka, karaba umunyu, imyuka mibi ibanze kuveho. Niba umaze gukora seanse ya maji cyangwa se yo kwirukana imyuka mibi n'ibiki, karaba umunyu. Ese bigenda bite? Niba ufite lavabo, nako reka dufate cya salle de bain, cya kindi kirimo cya kintu cy'ikivure, ngivuga neza mu Kinyarwanda, ufungura amazi ajyemo, hanyuma uyore umunyu inshuro 3. Wa munyu ugize gute, uri concentré, uyore rimwe, umene mu mazi, uyore 2, uyore 3. Nurangiza ukore ikimenyetso cy'umusaraba hejuru ya mazi, hanyuma uyakarabe. Iki kimenyetso cy'umusaraba ntabwo ari ngombwa ko batabyemera. Niba udakoresha ikimenyetso cy'umusaraba, nkuko nanjye nta gukoresha, fata ikiganza cyawe urambure hejuru ya mazi, umaze gushyiramo umunyu, uvuga uti, w'amazi we ndaguhumanuye, munyu uhumanura, munyu urinda, ayo mazi yahumanure kandi ahinduke uburinzi kuri jyewe. Nurangiza ujyemo woge. Iyo ni gahunda. Icyo gihe uvuga icyo bita benediction du sel. Hanyuma rero ushobora no gucana ububani, cyangwa se ugafata wire essentielle y'amavuta ahumura, mu gihe urimo wiyuhagira ukamena mu mazi yawe, nanone nabyo ni byiza, wire essentielle nayo yishyiramo. Rero hari procedure nakubwira ugomba gukoresha mu gihe ugiye gufata douche ukoresheje umunyu concentré. Fata umunyu concentré, nababwiye uko mu concentré, ufate poignée 3 z'umunyu, ushyire mu icupa ririmo amazi, cyangwa se ushyire mu kantu k'akadobo uvange. Hanyuma nurangiza, mbabwiye icupa, hanyuma mbabwiye gufata umunyu poignée 3 ugashyiramo, ukavanga, warangiza ugashyira mu kintu wakoresha mu kwisukaho. Hanyuma ufate, yaba wawurekeye muri rya cupa, waba warekeye muri cruche mu kintu, usuke uhera ku mutwe bimanuka, hanyuma ugenda ubone ayo mazi arimwo negativite, arimwo imbaraga mbi, amanuka muri dushe, bimanuka bitihise. Fata umunyu mu kiganza,
nurangiza usukemo utuzi, hama ugende uwisiga ugusigaraho nk'uwisize umucanga ku mubiri. Hanyuma nurangiza wawisize ugenda ufata poanye ushyiramo amazi wisiga hirya no hino, poanye ushyiramo amazi, poanye y'umunyu ushyiraho amazi wisiga, use nk'uwisiga umubiri wose. Nurangiza uze kubona imbaraga mbi visualize mu maso ya mu jisho ryawe rya gatatu, cyangwa se muri we mu bwonko bwawe ubone wa munyu uriho umwanda. Hanyuma nurangiza urindire nk'iminota 20 wa munyu kuriho umubiri wose. Numva washyizeho utuzi dukeya mu kiganza wawisiga, ukawisiga utari washonga, ukagenda wisiga ahantu hose. Hanyuma nurangiza muri ya minota nka 20 cyangwa 15 nurangiza wiyunyuguze wa munyu ugende. Ibi ngibi ushobora no kubikora ukoresheje amazi y'umugisha. Ibi ni ibintu byiza cyane iyo wumva hari umwuka mubi ukuriho wanze kukuvaho. Niba wumva urimo gutitira, ukumva wa mwuka urimo uragutitiza umeze nabi ukuntu, ntutinye kwinjira muri donc muri douche, hanyuma winjiramo n'umunyu ugumemo umwanya munini. Ibi nta kintu bitwara na buhoro, ahubwo kujya muri baignoire nyine n'uwo munyu warangiza ukamaramo umwanya munini, ora yawe irongera ikaka cyane. Ariko nk'uwo mwuka ahantu uba wakoreye inzara, wakoreye ibinyunguti cyangwa se wakwinjiriyemo byose, kuko umwuka iyo waguteye ufite ahantu kurya nk'urwara, kugira ngo nuzaza ugushakisha mu ijoro uzabone cya kimenyetso cyawo, no kuvuga ni nka kashe uba wagusizeho. Noneho icyo ngicyo no kuvuga umwuka uraza iyo ukwinjiraho ufite ahantu usiga akantu kamarike yawe kuri perisprit yawe perisprit yawe, navuga ni umubiri wo muri roho, ni umubiri wo muri roho ufite ahantu wo ukurya akantu kameze nk'urwara utanumva, ukishima kuva akantu karakuriye kumva kararangiye, ariko ni kashe wa mwuka ushyizeho kugira ngo nugaruka uje kugutera nanone uzabasha kukubona fasiloma, kuko abantu ni benshi, imyuka ntago iba mu mazu yacu nkatwe n'iki. Wa mwuka uza ureba ahantu hari kashe yawo, ya kashe yawo wa mwuka uyinagamo imbaraga. Ubwo ni hahandi wa mwuka wakuriye urwara wanagamo imbaraga, yakashe kuriho ikaka, yakwaka umwuka ukabona yakashe aho iri, wa mwuka ugahita uza wirukanka ugana muri yakashe ukabura kubonye. Niyo mpamvu gukaraba umunyu bituma wa mwuka iyo ugushakishije kenshi ukubura, urakubura bien, urakubura neza cyane. No kuvuga ngo zizina ryawe ngo ziki umwuka uratera, ntabwo uvuga ngo warebye amazina cyangwa ibiki. Ibi ngibi ndabigiraho inama abantu bose bagira ikibazo cyo guterwa n'imyuka, cyangwa se abantu bahora muri gahunda yo kwirukana imyuka mibi. Iyi tekinike yirukana imyuka mibi ni ibi ngibi ni ndasubirwaho, ntabwo bijyaho impaka. Hari ibibazo mushobora kuba mwibajije nshaka ko tuvugaho. Mushobora kuvuga muti amasengesho wavuze yo gusharija umunyu cyangwa wo kukosakra wa munyu wo kwiproteja no kwisukura yose ava mu idini rya Gatolika. Ese ngewe niba ntemera Gatolika ngewe byamfasha? Nakora iki niba se ntemera iyo myemerere ya Gatolika? Cyari ngombwa ko nyivugaho. Rwose muvandimwe, wahindura amagambo arimo, cyane cyane nk'amazina. Niba hari ahavuzwe Imana, wowe Imana ukaba ufite uko uyita, uko uyita niko uri buvuge. Aho bavuze Jesus urugero, niba wowe utamwemera uravuga, urahamagara abamarayika barinzi.
cyangwa izindi mbaraga uzi nziza, nk'uko nyine waba ubitekereza aho ngaho yuko bitagira icyo bikumarira. Imyemerere wowe ushyira muri wa mutongero ni izo mbaraga nizo zituma wa mutongero ugira imbaraga nawe ubwawe, ariko ukawuvuga ukurikije imyemerere yawe. Noneho amazina yagiye ashyirwa muri wa mutongero ukayakuramo ugashyiramo ajyanye n'imyemerere yawe. Ikindi abantu bakunda kwibaza, umuntu aravuga ati ese umunyu uko wirukana imyuka, ese niba imukoresheje wa munyu nturi bwirukane imyuka mibi ariko n'imyiza ikagenda, ese byaba ngombwa yuko wenda nasobanura neza umutongero wanjye nkavuga ngo nirukanye imyuka mibi ngo imyiza isigare? Aha rero ndagira ngo mbabwire ikintu mugomba kumenya. Umunyu ugira umukoro wo kwirukana ku muntu imbaraga ziri negatifu, imbaraga mbi. Umunyu rero ufite umurimo wo kutweza, wezwa se icyiza cyangwa wezwa ikibi. Donc umunyu ukweza ikibi. Ntabwo rero umunyu wakwirukana imyuka mibi ngo n'imyiza igenderemo, ukweza ikibi kikakuvaho. Hanyuma rero imyuka ikurinda cyangwa imyuka myiza ntabwo ijya ikorwaho, nayo ubwayo iba yakirana, iba ari urumuri rwinshi, iba ari myiza. Ntabwo umunyu uyirukana, hagenda imyuka mibi ifite basse vibration. Murakoze cyane rero, Uwiteka abarinde. Hanyuma mu kindi kiganiro kiri gukurikira iki ngiki cy'umunyu, ndajya kuri anses de purification, ububani n'uburyo wabukoresha mu kwiyeza, nk'uko nabisobanuye ibi ngibi neza n'uburyo wabukosakara n'uburyo wagera gute, byose mu kiganiro kiri gukurikira iki ngiki muraza kubisangamo. Uwiteka abahe umugisha.